Nk'uko mubibona rero, nkaba mvuye mu kabotike, nakita akabotike, hano bakita udusitowa. Kanjye mbigisha utuntu mujye mumenya ubwenge. Reka kambabwire, mujye mumenya aho iterambere rigeze, mujyane naryo, si byose. Hano bakita udusitowa, hano batwita udusitowa, utwo twita utubotike mu Rwanda, hano batwita udusitowa. Rero hano mpagaze ku gasitowa cyangwa se ahantu banywera esanse cyangwa se gaze ku bantu baba muri Amerika. Urumva, hano niho banywera gaze, ntawe utabizi, cyangwa se ahantu banywera esanse. Nta mu Rwanda byageze ahantu hose, ntawe utabizi. Rero buri ahantu banywera gaze hose cyangwa se esanse, muzamubyumva, haba hari akabotike abantu baguramo utuntu tugiye dutandukanye. Niho nguriye amazi rero, kira mwana wa mama, niho nguriye amazi. Ngezemo mpita ngura amazi y'idolari 1 n'amasenti 30. Bangaruza amasenti, ubwo ni ibiceri. Hano amasenti ni ibiceri, urumva, bangaruje ibiceri. Amafaranga muzamuyabona hano haruguru uko tuzagenda tugura, tugura, tugura. Ubwo amafaranga ni ayo ngayo, dukuyemo rya dolari 1 n'amasenti 30. Mwumvishe? Amazi rero tukaba tumaze kuyagura. Kambanze abakonje, aba ameze neza cyane, aba ameze neza cyane. Kambanze nyagotomere kugira ngo ibintu bigende neza. Murabizi, ntabwo umunsi wose wawurangiza utanyweye amazi kameme. Aho ngaho waba uri agatiri ushaka gusurira abantu. Oh. Turamanuka rero kubera tuba dukonje, kagakora ku mutima, ukumva neza neza harakeye. Oh. Amazi yangahe? Y'idolari 1, ubwo ni amazi y'icyatatu, ni ay'icyatatu mu Rwanda, ubwo ni ay'igihumbi na 300. Tuzatuyabara gutyo, sibyo? Nimwite ngo idolari ngo ni igihumbi na, oya, mubare ko ari 1000. Urumva, kuko abanyamerika muri Amerika idolari 1 ni nk'igiceri cy'100 mu Rwanda. Ngo rero amazi tukaba tumaze kuyagura, amazi maze kuyanywa, agatima karakeye. Amazi iyo umaze kuyanywa uba wogeje impyiko, uba wogeje amara. Ubu ngubu tumeze neza, ntabwo turarwara ibintu by'imisuzi na za tifoyide. Ubu rero igikurikiyeho ni ukujya mu soko rinini cyangwa se abantu bita muri supermarket. Kongereza mungoza umuntu wajyanye muri Amerika, ni ukuri kw'Imana yarakoze pe, hari iterambere. Hanyuma rero ubu tuvugana tugiye kujya mu soko rikuru, turebe ngo ni iki twagura noneho mu madolari yacu 10. Ubu ngubu hasigaye hafi 8 cyangwa se 9 n'ibice. Turebe ngo yagura iki, hasigaye amadolari 8 cyangwa iki, muzamuyareba hejuru. Tugiye kugendera mu isoko. Mbere yuko rero ngenda, ndabanza mbwira abantu bari muri Amerika, mbere yuko tugenda, ko tubanze tuganira gatoya utunota 2. Abari muri Amerika, murebe sha ko uri muri Amerika, uri mu mudugudu gutwara. Kera amasaha twaba turi mu mirima, turi mu mateke, abatari mu mateke bagiye guhinga, abatari guhinga bagiye gushakisha ibyo. Mwagiye mushima Imana, mwagize amahirwe mugera muri Amerika. Imana ibaha umugisha. Mubonye umuntu mutanga Amerika ngo iravunishwa, ngo ibizi, ngo kubona amafaranga nuko. None si Imana yakuzanye ngo ujenjeke? Mujye mushima Imana. Mwumvishe? Mujye mushima Imana. Ubu se umuhungu wa Gatanu nzi ko nzatwara umuduga sha? None dore mu modoka nicaye imbere w'amamiliyoni. Ushobora kuba udahenze, ariko nyine ni imodoka njye nifuzaga. Ubu se mu Rwanda wabaga ufite n'ipine ry'imodoka wari kurahe? N'iry'igare ryaguraga 500 kanswe. Hanyuma rero icyo nababwiraga ni ugushima Imana. Hanyuma rero tugende mu soko, tureke amagambo menshi. Mungu wa Gatanu singira amagambo menshi, reka da. Aya magombozi ntayo ngira. Katuguruke tujye mu soko rinini, nanabatembereze gake gake kugira ngo ibintu bigende neza. Sawa sawa, ubwo turi kumwe, duhurireyo. Ciao ciao, niko abazungu bavuga. B'abashinwa ariko nigegera basa harya abashinwa basa n'uduki n'utubeba tw'utuzungu. Nari nibagiwe. Hano muri Amerika iyo bagufashe utambaye umukandara, bakagu bya bindi mu Rwanda ntabwo banambara umukandara cyane cyane. Ntabwo mvuze ngo ntibambara umukandara, ariko ngewe sinahabaye, ntabwo abantu bakunda kwambara umukandara, baba barabibaziza cyane. Hano muri Amerika ho rero, yewe katata we, ni ukugufata ukajya mu rukiko, ukajya gusobanura impamvu utambara umukandara. Ariko njyewe njya numirwa kubona leta igishishikariza abantu kwirinda kudapfa, ikabarinda urupfu, aho kugira ngo ushime Imana ko bagukijije, ngo banciye amafaranga bla, bla, bla. Kwishima ni ababyeyi da aba babwira mwambara imikandara kugira ngo mudapfa, mugatera imigeri nk'abapolisi ngo rerere bere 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 jya. Twagiye agiye nyine. Iyo mvuze kugenda wumva iki? Ni vitesse. Kubitamo vitesse, ubundi ukamanuka ikimanuka ahangana mu kimanuka, ukubita akaguru, ubundi ugakandagira, ukareka umudugu ukikururura. Aha rero turi kugenda, tugiye ku isoko rinini, tugiye ku isoko riba rifite ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse biba binahenze.